Se wabaye iki? Ariko njogo, ndakubaza, ntabwo urengunguzi wicaye wigunze kuki? Njogo, kebuka, kebuka undebe. Iki ni iki wicayeho? Wicayeho, njogo? Njogo, ubu tujya kubisura nonaha. Mama, uzageza ryari ariko none? Ndavuze ngo jya gufura iyo myenda. Njogo, uri kwicara utafura iyi myenda? Ndayifura. Genda uyifure, utimbagure, ngo ucire igiti, ngo utimbagure. Ubuse nicana ndi gusinzira atari ukubera inzara? Inzara azi umuhungu usa nawe, inzara kwishite se muhuza nsebye. Ugeze ryari? Kureka nyuma. Ugeze ryari? Ndatashye, mvuye kwihigira, ndaje kandi navanga muteye mva ukuntu uri umubyeyi mubi, umubyeyi gito. Nje nsanga nta n'ibiryo bihari, sinagusiza wari uri guteka. Ndi kuvuga ko wari wagiye kwihigira, ibyo wahize kutajya kubihahamo? Mwese ubu niriwe inyuro wirirwa ngo nsaza hano mu rugo rwawe, nta nubwo ushobora kumpamagara ngo njye gushaka ukuntu nabaho. Maze kunanira, reka nze nguhamagarize ubuyobozi, kuko ibyawe ni ibisebe gusa. Umva nshogo, ejo bundi wabwiye so, uramubwira ngo ndi umugore mubi. Ababyeyi bo bareba, barebye uyu mubiri, iyi sura ni iy'umwana wahuye n'umubyeyi mubi. Congera amahumbi watse so warayamaze. 1000, mama. Umva we. 1000. 1000 wari wagikoreye ko kwari kugira ngo 1000. usebanye. Nari nshaka kwigira ahantu kure wa mujama bita Omar. Aguha iki? Mama, nyumva, kuri uriya mutipe ni inshuti yanjye. Kuba nagenda nka 1000 ntabwo bivuze ibindi bindi. Ikindi, kuba natanga nkasanga nta biryo bihari nasize utetse, binyereka ubugome bwawe. Do, noneho ntiwabwiye soko ntaguha ibiryo sha? Noneho umva, n'amazi ari amazi yo ku mugezi, yongere uyabone sha. Ubu harageze ngo ugure ijerekani yawe, ugure igikombe cyawe, buri kimwe cyose n'isafuriya, kuko so wamaze kumubwira yuko naguheje kuri buri kintu cyose. Urivanga mu by'umugore n'umugabo we, mushenzi, nta n'isoni ufite. Hey, ariko yinjije mwana. Icyo nzi cyo nawe ni umubyeyi. Icyo nzi cyo nawe ni umubyeyi, kandi abona ubugome unkorera. Utabona ubinkorera ngo ugire ngo we ntareba, arareba. Ariko reka nkubwire, ese ni igiki nshobora gukora ngo ubone ko ndi umwana, ubone ko ndi umwana nk'abawe? Umubyeyi urinosha ni umubyeyi se utazi ko abana b'abakeba bagoye? Ese utekereza ko burya utari ari kukwinja we? Ariko uje wabinjije, wabinjije we. Urebe aho uzajya kuvoma, uzajye kuvoma ubwenge. Wari uri kwibaza ko buriya atari ukukwinja, akwiyoberanyaho. Umugabo wanjye ntacyo wumva, nta na kimwe cyatuma ambwira nabi ngo ni wowe wese uri igiti. Nshobora gukora ni iki wumva nagukora mu rugo rwawe? Ni bakorera, ntacyo unkorera njye nkeneye. None se urashaka iki? Ndashaka ko uzana umugore ukambisa, umusore w'imyaka 45. Ugomba gushaka ukambira mu rugo. Umuhangayiko wawe wamaze kungera hano we. Niyo mpamvu ntoteza. Nzagutoteza kugeza ubwo umuzanye. Kugira ngo mve muri uru rugo usigarane imitungo ya data. Cyane. Ese reka nkubaze. Icyo ntazagukorera, nkubwire ko ndi nk'umubyeyi mwiza, ntabwo nzakwima ku mutungo wa so numara kunyereka ibyiza. Wawumaye nkagenda se? Ntabwo nawuguha utarazana umugore, kuko umutwe wawe ndawuzuye nguyu. Mugu wese utekereze, mugu ubyaze umusaruro. Umva ncyogo, cya bugufi, genda uzane umugore ubundi, genda uzane umugore, ngayo amahoro yawe, ibindi uzajye wabimbaza. Ese ubahiye amaso gutya atari ibi ibiyobyabwenge uba wiriwemo? Aho nabyo byakubujije kuzana umugore? Umusore ufite ubwenge yagira imyaka 45 ariko urara mu kirambi kwa nyina. Uri kuntuka. Nagira agahinda narira ngo amaso yatujyana mu biyobyabwenge, ntacyo. Icyo maze kumva nonaha, mama, ntabwo ari uko ndambiwe, nta nubwo ari uko untoteza bindi. Gahunda yawe nayumvishe, ni ukugira ngo nkuvire hano, ukabikora mu bwenge, ushaka kwerekana ko umpangayikiye ko nzana umugore. Aho wabibaza. Ubwo nawe ubibonye rero, amahoro ahubwo arakuboneka. None se wakabaye uryama mu kirambi kwa nyoko kwa so na nyoko? Umusore nkawe nta bwoba binagutera? Wabuze iki? Wamburanye iki usibye gusebanya gusa? Papa wawe yagiye yakungayira, utaza kugira ngo burya ntiyagiraga ngo akunge. Wigeze umubwira ati: "Rero papa, ngirira gutya, nanjye nshaka ukuntu nakubaka, nza n'umugore, ndebe ko uriya mugore Okay, nta wawe." kibazo, nta kibazo. Wowe niwe basi ushobora kubimubwira akabyumva, ngo bimukore muma umugabane wanjye, noneho njye bigende. Ntawe tuzaguha umugore ataraza ngo awujere. Urashaka ibyo ugurisha ujye kunywa ibiyobyabwenge. Ariko umuntu nzakora iki? Ntacyo uzakora utarazana umugore. Nese uwo mugore waramumpaye ndamwa? Ni njye uzakurambagiriza? Niba uzi ko nzakurambagiriza, uragowe. Zana umugore umutwereke, umugore nahagera. Ubundi nkuvire mu rugo, ubundi urya imitungo ya data uyiheregete. Yaranshatse. Uyirangize. Ngomba kuwurya. Uyirangize, mama ari hariya. Genda umuzane, genda umuzane, hari aho namusize. Ijambo rimwe nkigendera, reka nkubwire: ushaka ko ngira agakono kanjye? Ntushaka ko ngira agakono kanjye? Siyo gahunda ufite? Ugashake ahubwo byihuse, uvuge umfurira imyenda none ahangaha cyangwa ubwe ngucape. Ndayifura, ndayifura rwose. Reka nkubwire, mba nkubwire mama, ibyo wavugaga byose nabyumvishije, no kuba ungenza nabyumvishije. Nta kibazo, nta kibazo pe. Ikigaragara, njya mve mu rugo, imitungo ya mama iherege tuyihe abana bawe. Ariko ubundi ujya uzirikana ko ntari umubyeyi gito. Umubyeyi gito? Ntabwo ndi Woroshye umubyeyi se? gito. Umubyeyi gito Witonde ahubwo mwana. woroshye. Umva nkubwize ukuri. Reka nanjye nkubwire. Ntega amatwi nanjye nkubwire. Urambwira icyo ariko? Ndaje nshyireho inkono yanjye. Ujya kwitekera ku gasozi, ntuyitekere mu nzu yanjye. Ariko ubundi kuki utari kunyumva ikintu ndimo ndavuga? Aho kugira nicwe n'inzara, nyemera nshyireho inkono yanjye, njye nitekera, mbikingirane mu cyumba cyanjye, nawe witekere muryo n'abana bawe n'umugabo wawe. Uri kumbaza iki? Jya kubaka utekere Uri iwawe. kumbaza iki? Yakomeza cyangwa ubwira ngo utimbagure. Yifure, urayifura cyangwa mpaguruke? Cogo, unsuzuguye iminsi myinshi.